Nyangufi na bakuru be igice cya gatanu n'icya gatandatu. Nyamuryabana yari afite abana barindwi b'abakobwa bakiri bato, ariko bakaba beza cyane. Bari imishishe rwose kandi nta mugayo, kuko nabo batungwaga n'inyama mbisi nka se. Ariko bari bafite amaso mato y'ikijuju kandi yibumbye, izuru rirerire n'amenyo y'inyinya asongoye cyane. Bari bataramenya iby'ubugome, ariko wabonaga bari mu nzira zabyo, kuko bari bamaze kumenya kuruma abana bato bakanyunyuzamo amaraso. Nuko igihe Nyangufi na bakuru be bazaga gusaba icumbi, abo bakobwa ba Nyamuryabana bari babaryamishije kare, kandi bose bari ku gitanda kimwe. Buri mwana yari atamirije ikamba rya zahabu mu mutwe. Muri icyo cyumba hari ikindi gitanda kingana n'icyo abo bakobwa bari baryamyeho, maze wa mugore aba ari cyo aryamishaho ba bahungu, arangije nawe ajya kuryama. Nuko Nyangufi akinjira muri icyo cyumba, yari yarabutswe ayo makamba ya zahabu abo bakobwa ba Nyamuryabana bari batamirije aho bari baryamye aho ngaho ku gitanda. Yamaze kubona nyina w'abo bakobwa amaze gusohoka, atangira kwibuka amagambo ya cya kirura cyahoze kivuga kitararyama, no gutekereza uko yashobora kwirwanaho maze akarokora na bakuru be. Araturama bishyira kera buri bitotsi, nuko bigezeho aza gutekereza ati: "Ariko none cya cyago cyaza kwicuza icyatumye kitatwica nimugoroba, maze bigatuma kiza kutwica mu gicuku. Yewe, have mpfe kugerageza inkora iyo bwabaga." Nuko Nyangufi ahengera mu gicuku kinishye, bose bamaze gusinzira, abyuka buhoro, afata utugofero twa bakuru be ndetse n'ake, agenda yomboka no ku gitanda cya ba bakobwa ba Nyamuryabana, abakuramo ya makamba ya zahabu maze ayasimbuza twa tugofero, arahindukira ajyana ya makamba ayatamiriza bakuru be, nawe yitamiriza irindi. Nuko amaze kubikora ibyo ngibyo, arangije nawe ajya mu buriri araryama. Ubwo ibyo byose yabikoze agira ngo Nyamuryabana naramuka aje gukora ishyano muri iryo joro, aze kwitiranya abakobwa be na ba bahungu. Nuko nk'uko yakabikenze, reka bizabe byo koko. Byamaze kugera mu gicuku gishyira inkoko, Nyamuryabana arakanguka. Nuko atangira kwicuza icyatumye araranye umurimo yashoboraga gukora uwo munsi. Niko guhubuka ku buriri, afata cya gikota cye ati: "Have njye gusura twa two ntazi. Kwica umwe umwe kandi byantinze. Ikiruta ni uko nabicira icyarimwe, ngahera ku wa mbere nkageza ku wa nyuma, nkatisha iyi nkota yanjye mutantekereza." Nuko Nyamuryabana araboneza no mu cyumba cya ba bakobwa be, ariko akagenda akabakaba hose kuko hatabonaga, maze ahumira kuri ba bahungu uko bagisinziriye, uretse Nyangufi kubera ubwoba yari afite, kuko yatekerezaga ko ikirura gishobora kubica. Nuko Nyamuryabana akorakoye ku mitwe yabo, asanga hari ya makamba ya zahabu. Niko kuvuga ati: "Ngaho re, nari ndikoze, yewe ejo naranyoye koko." Nuko arangije arakomeza, ageze kuri ba bakobwa be, arakorakora ku mitwe yabo, asanga bambaye utugofero twa ba bahungu. Niko kwirya icyara ati: "Bwa busa ngubu hano, kandi nta wundi mwanya wo kubuhwanya utari uyu nguyu. Burya kuraranya umurimo washoboraga gukora uwo munsi ni ubupfu, kandi ngo utinda mu nturo ukahamburirwa." Nuko cyanyakwihekura gikora uko umutima wacyo ukibwirije, ishyano kirarikora, cyadukira abakobwa bacyo kibacamo kabiri icyarimwe, cyihekura gityo ngo ni bene muntu cyishe. Kubera uwo murimo kimaze gukora, gisubira ku buriri cyishimye cyane, kiraryama kirasinzira. Nyangufi yumvise ko cya kinyagwa gitangiye kugona, akangura bakuru be, arababwira ati: "Nimubyuke vuba vuba duhunge mwokanyagwamwe, nimwambare vuba maze munkurikire." Ubwo ariko bari bataramenya ibyabaye, kuko Nyangufi yabibatekereje bageze mu nzira bahunga. Nuko basohoka buhoro buhoro bomboka, bageze ku rugo barasimbuka, bagenda biruka ijoro ryose batazi iyo bajya. Nuko aho Nyamuryabana akangukiye, abwira umugore ati: "Byuka ujye kwambika bwa bwo ntazi bw'ejo nimugoroba." Umugore atangazwa n'izo mbabazi z'umugabo we aho yakabereye. Akeka ko amubwiye kujya guha ba bana icyo bambara koko. Naho aramubwira kujya kubabaga no gutunganya inyama kugira ngo abone uko aziteka neza. Umugore aherako arabyuka, ageze aho abakobwa be bari baryamye akubitwa n'inkuba asanze intumbi zabo zigaramye mu mivu y'amaraso. Niko kuvugana agahinda kenshi n'umubabaro ati: "Cyampekuye cyo kagwa ku gasi. Nari nzi ko inda yacyo izarikora." Ako kanya ata umutwe asa n'ufashwe n'ibisazi, yikubita hasi ubwo ngubwo araraba amera nk'uwaciye rwose. Nuko nyamurya abana aho yasigaye aza gutekereza ati: "Reka nanjye mbyuke njye gufasha umugore, bitaza kumurushya bigafata igihe kirekire." Aho ngaho umugabo yari ashyize mu gaciro, kuko bene iyo mirimo n'ubundi itagenewe umugore. Nuko aboneza muri cya cyumba ngo akubite amaso za ntumbi z'abakobwa be n'umugore wari urambaraye mu kiziba cy'amaraso, nawe arumirwa, ipfunwe riramwica, abura icyo avuga. Nuko yifata ku munwa ariyumvira. Bigeze aho aravuga ati: "Naraye ndikoze, ubonye bya bikenya bitumye nikora mu nda, barabeshya, kereka nihoreye, kandi si kera, ni muri aka kanya." Nuko nyamurya abana ahera ko asukira umugore we amazi, akomeza gutaratamba ashaka uburyo yamuhembura. Abonye amaze kuzanzamuka aramubwira ati: "Ndangira vuba aho za nkweto zanjye kirara amaguru ziherereye, njye gufata ba bagome batumye nihekura." Zari inkweto z'ubugeni. Nyamurya abana yateraga intambwe imwe gusa azambaye akaba agenze nka kilometero 30, icyo akurikiye akagifata kidateye kabiri. Nuko akurikira ba bana yiruka cyane, arenga imisozi asingira indi, ataramenya akarere baherereyemo. Bigezeho aza kubona inzira banyuzemo ubwo, ariko bakaba basigaje akanya gato cyane ngo bagere iwabo. Ba bana bakebuka inyuma babona cya gisimba kiriruka kibakurikiye. Cyirukaga kigatera intambwe, cyarirukaga kigatera ibitambwe birebire, kigasimbuka imisozi n'imisozi. Mu kanya gato babona kimaze kubotsa igitutu. Sinzi uko Nyangufi yarabutswe isenga maze yicokamo we n'abakuru be. Nyamurya abana haza kugera kuri rya senga amaze kunanirwa cyane kubera urugendo n'inzara nyinshi, kuko yari yavuye imuhira nta kintu ariye. Nuko arangije yicara hejuru y'iryo senga, ariko atazi ko abo bana barimo. Kubera umunaniro yari afite asinzirira aho ngaho, ndetse aranagona cyane. Nuko ba bana bumvise umugono bagira ubwoba bwinshi, ndetse bibabera nk'igihe nyamurya abana yari abari hejuru afashe rwa rukota rwe mu ntoki agiye kubasogota. Nuko Nyangufi ariko ntiyagira ubwoba, ahubwo asohoka buhoro buhoro muri rwa rutare agira ngo arebe icyo kintu. Nuko asanga ni cya kirura cyahasinziriye. Asubira inyuma ubwo maze abwira abakuru bati: "Cya kinyagwa nicyo cyasinziriye hano hejuru, none nimuhunge vuba mujye imuhira, dore ni hafi murigezayo. Ngewe munyihorere ndaza nyuma. Muntahirize ababyeyi, mubabwire ko nsigaye inyuma kandi ko nje aka kanya." Nuko bakuru be bemera iyo nama ye, barasohoka muri rya senga buhoro buhoro, biruka bajya imuhira. Bamaze kugenda, Nyangufi aromboka yegera nyamurya abana, asingira cya gikota arakimududubiza, intumbi ayigarika aho ngaho. Nuko afata bya bikweto bya nyamurya abana, nubwo byari binini bwose bimuruta, yamaze kubishyiramo uturenge twe asanga ari inkweto zimukwiriye rwose, umuntu akaba yagira ngo niwe zakorewe. Uwambaraga izo nkweto wese yasangaga zihuje n'ibirenge bye, kandi yatambuka rimwe gusa akaba agenze nka kilometero 30. Nuko umwana w'umuhungu aho gukomeza ajya iwabo arakimirana aboneza iyo kwa Nyamuryabana. Nuko agezeyo asanga Mukanyamuryabana iruhande rw'intumbi za ba bakobwa be, amarira yamushizemo. Niko kumubwira ati: "Ntabwo umugabo wawe musize mu mazi abira, nsize abajura bamaze kumufata, kandi barahiye ngo natabaha imari yose afite baramwica nta kabuza. Namuhingutseho bamaze kumufata, inkota bagiye kuyimutikura, nibwo ndabutse." Maze abasaba imbabazi akanya gatoya, ababwira ko agiye kuntuma ibyo bashaka byose. Nuko ndamwegera maze arambwira ati: 'Genda umbwirire ab'iwanjye bakumpere zahabu yose nacuruzaga n'amafaranga yose babitse, kugira ngo mbashe kwigura, kandi ntibakuremo na rimwe, kuko nanone banyica ntabahaye umubare banciye.'". Ariko aranyihanangiriza cyane ati: "Nawe uri umugabo, ukora uko ushoboye, kandi ntiriwe mvuga menshi, urarebe nawe aho usize aha ngaha." Nuko niko kumpa izi nkweto nze ngo mbashe kukugeraho vuba kandi utaza kunyita umubeshyi. Ubwo nanjye mpera ko nshyira nzira, dore ngaha amaguru ngaya. Nuko umugore akuka umutima, agira ubwoba bwinshi, maze atangira kwivugisha afite agahinda kenshi ati: "Iri ni ishyano mbonye, ngiye kubura intama n'ibyuma, nabuze abana banjye, none n'umugabo wanjye ndamubuze." Nyangufi yari yihinduranije rwose, kandi iyo atabigira uwo mugore ntiyari kumumenya, kuko igihe yabacumbikiraga hari nijoro cyane, ntiyashoboraga kumwitegereza neza. Nuko Mukanyamuryabana arundumura zahabu n'ibifaranga bitagira ingano aha Nyangufi na Nyamuryabana. Yari akize koko. Maze umwana w'umuhungu abirunda mu isanduku, maze arikorera aboneza ajya iwabo. Umugore asigara yibwira ati: "Nibigende, aho kubura umugabo wanjye nk'uko nabuze abana banjye amanzaganya." Nyangufi ahingutse iwabo, bamwakirana ibyishimo byinshi. Nuko abashyikiriza umunyago yari atahanye. Maze hashira icyumweru kizima ababyeyi be na bakuru be bari mu minsi mikuru y'umunezero bari bafite. Nuko Nyangufi akiza umuryango we atyo.